Ngira ngo nkuko mubibonye ni video igaragaza ibyishimo by'abasirikare ba RDF n'abasirikare bo mu ngabo zo Rwanda abasore n'inkumi n'ubundi bari bateraniye kuri stade Amahoro aho uyu munsi habere n'undi gikorwa cyo cyangwa se ibirori byo kwizihiza imyaka 30 n'ubundi iyo kwibohora ni ku ncura 30 ikaba ari igikorwa n'ikidasanzwe cyabere hano kuri stade Amahoro ingabo zo Rwanda rero mu byishimo byinshi cyane ngira ngo nkuko mubyumvise no mu ndirimbo bari kuririmba iyi ni video ya bishe kugenda hisirikira cyane ku mbuga nkora nyambaga ariko kandi igitumye tuyigarukaho nuko muri Republika ya Demokratike ya Kongo nabo hari byo bakomeje kugenda bavuga kuri zingabo z'u Rwanda za RDF zagaragaye mu byishimo n'undi ibidasanzwe hano mu murwa mukuru wa Kigali w'u Rwanda bamwe rero ko bitaka bwa igihugu cya Republika ya Demokratike ya Kongo bakomeje kugenda bacika ururondogoro kubera ino video n'undi mumaze kuba mubona ni video igaragaza ibyishimo by'abasirikare ba RDF aho bivuga yuko kuri umugabo ibikorwa by'imirwano biri kubera ku bitaka bwa igihugu cyare pirikirana na demokrasi ya Kongo bakomeza kugenda bitirira ko ari ingabo z'u Rwanda zaba ziriyo noneho bamase kuba bavuga bati inyamara aba bantu baramutse baje koko ari bo bahari turi kurwanira bo baba baramaze gufata umugi wa Goma kuva kera mu byishimo rero byinshi ingabo z'u Rwanda zishimo bano zishimye rwose zibyina ziririmba abakobwa abasore bona rwose babyina ibi ni byo bitumye by'umwariko kuri iki gihugu cya Republika ya Demokrasi ya Kongo igikuba gikomeza gucika dore ko bamwe bavuga bati inyamara ibintu by'ingabo z'u Rwanda ntago bisanzwe ariko kandi ni umunsi udasanzwe nanavuga yuko dusoje n'undi uyu munsi mu byukuri bigaragara yuko ibyishimo ari byinshi ku ngabo z'u Rwanda ubona ko abasirikare bose bishimye bameze neza barimo babyina ubona rwose kamurare kari hejuru bavuga bati insinzi kabisa twebwe tuba tuyifite kandi turayihorana muri rusange mu makuru rero twamenye ibyakomeje kugenda abivugwa nuko nyuma yako yaho ano mashusho n'undi y'ingabo z'u Rwanda asirikiriye ku mboga nkoranyambaga agaragaza ibyishimo byabo ndetse n'ubuhanga bwabo ngira ngo bimwonye mu karasisi bakoze muri stade Amahoro byongiye gutuma n'undi ari byo byongera kutuma urundogoro rucika mu bice bitandukanye uretse no ku butaka bwa Republika ya Demokratike ya Kongo by'inkariko mu mwarano mora sazuba bw'iki gihugu ahubwo ni kinchasa naho hakomeje kugenda humvikana n'ubundi benshi bavuga bati nyamara zirangabo ntizisanzwe kandi byo nibyo koko nta nubwo zisanzwe urebye murare bafite urebye uko babyina urebye ukuntu bose bahuriza hamwe biragaragara yuko mu byukuri nta wabitambika nkuko nabo bigaragaza mu ndirimbo yabo muri rusange ngaye nguko rero izo n'ingabo z'u Rwanda RDF ingabo mu byukuri zimaze imyaka n'ubundi irenga 30 niko navuga zubaka ubumwe bwazo zubaka igihugu cy'u Rwanda zikora ibikorwa byinshi bitandukanye birimo kuba n'undi bakubaka umutekano uhamye w'igihugu cy'u Rwanda ati uyu munsi ni igihugu cy'u Rwanda gifite amahoro n'ubundi ndetse kiba ari igihugu cy'intangarugero mu bindi bihugu muri rusange ku makuru rero akomeje kugenda avugwa bigenanye n'uyu munsi n'ubundi udasanzwe ku Rwanda wo kwibohora cyangwa se Liberation Day no munsi mu byukuri wakomeje kugenda uvugisha benshi bitewe nibyawoberemo ngira ngo akarasisi nako ni kamwe mu byakomeje kugenda bivugwa cyane ariko ni no munsi udasanzwe ku ngabo z'u Rwanda kubera bino byishimo ikintu ro gikomeye nuko Perezida Paul Kagame n'undi yongeye kubwira abanyarwanda mu rusange ko umutekano w'u Rwanda awizeye uhari ndetse kandi nta n'icyahungabanya ayo namagambo akome cyane uyu munsi navuga yuko tunararanye muri rusange yibivugwa n'undi kubigenanye n'umutekano w'u Rwanda muri rusange tandukana na Burundi n'abatwitirira bakubeshya ngo baravura ugana inzobere mu buvuzi gakondo atanga inama n'ubuvuzi ku ngo zabaswe n'amakimbirane zikongera kubana neza nkaho ntacyabaye dufasha abaswe n'ibiyobyabwenge bagatandukana n'ibyo Burundi avura ibibazo birimo nko kujya mu mihango iva ntikame cyangwa se kuyibura burundu avura ababaswe n'ikibazo cyo kwikinisha abo nabo bakongera kumera neza tandukana burundu n'indwara nka amibe inzoka zo mu nda rubaga impande ndetse n'izindi ndwara zose zabaye karande ikindi kandi muganga gakondo aratsirika agakongora inyatsi akavura amarozi y'ubwoko bwose yaba ibitegano ibigaburano ndetse na za nyabingi aho umandura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya bikongera gusubira ku isoko abakiriya bakaza bisukiranye akarusho aho waburi hose ku isi muganga gakondo aragufasha kuko akorana na DHR akakugezaho imiti ye kandi kakugeraho neza ku bindi bisobanuro ushaka kuvugisha muganga gakondo ushobora kumubariza kuri nimero ya telefone ikurikira 087 96 26 086 gira impagarike n'ubugingo
Muyandi makuru rero yakomeje kugenda cicikana ndetse navugwa cyane yaba ku mbuga nkoranyambaga aragaragaza yuko nibura guverinoma y'u Rwanda mu myaka 30 ishize yagiye ikora ibikorwa n'undi mu byukuri birimo ibyo kuzamura imibereho y'umuturage mu gihugu cy'u Rwanda byo byagiye bigerwaho ndetse no kuzamura agaciro k'umusirikare bitandukanye nuko mbere byari bimeze uyu munsi umusirikare ni umusirikare n'undi wazamuriwe agaciro ndetse agahabwa agaciro kwe n'ubundi nk'umuntu ufite umutekano w'igihugu mu nshingano muri rusange ibijyandanye rero n'umutekano w'igihugu uko ukomeje kugenda ubahizwa biragaragara yuko bikomeje n'undi kugenda bigenda neza yaba mu bice bitandukanye nkaho u Rwanda rwagiye rugirirwa icyizere cyo kujya gucunga umutekano nko muri Cabo Delgado ni mu gihugu cya Mozambique ndetse no muri Centrafrica naho abasirikare b'u Rwanda bariyo bari gucunga umutekano noneho muri Centrafrica bo ni nabo barinda n'undi umukuru w'igihugu urumva yuko mu byukuri ari ibindi bintu navuga yuko ari byiza mubiri kugenda bivugwa ndetse binakomeje rundi kugenda abisirikira ku mbuga nkoranyambaga muri rusange dukomereze kuri iyi nkuru ndi ivugwa by'umwihariko kuri izi ngabo z'u Rwanda RDF ingabo zikomeje kugenda zigaragaza ibikorwa n'ibigwi ibyazo ngira ngo bamwe mu babonye kano karasisi bakomeje kugenda bamwe bibaza ibigendanye na ziriya ntwaro bari bafite bavuga ati ese zirakora ese zirako tubona mu byukuri zidasanzwe bibaza kuri ziriya night vision bari bambaye hejuru ku mutwe nazo ni kimwe mu akomeje kugenda byibazwaho ariko ndagira ngo mbabwire n'ubundi byinshi mu byakomeje kugenda n'ubundi ibivugwa mu byukuri nuko ingabo z'u Rwanda n'ubundi kenshi aho muzazibona hose mu karasisi muzazibona zibimeze kuriya bafite ziriya ntwaro bafite na ziriya night vision yego niko muzagenda mubyona Perezida Paul Kagame rero agezweho yavuze ati igihugu cyacu gifite umutekano kandi kizahorana uko byagenda kose n'amagambo ya Perezida Paul Kagame yongeye n'ubundi gushimangira ku umutekano w'u Rwanda nta kintu na kimwe kizigera cyukoma mu nkokora cyangwa se ngo kibe n'undi cyahungabanya ati umutekano wacu tuzahorana yabivuze rero uyu munsi n'undi muri uyu muhango wo kwiziza iminsi umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 30 yongeyeho n'undi ko politike y'igihugu kugeza ubu ishingiye ku ntego ndetse no ku no kubazwa inshingano ati politike y'uyu munsi ishingiye ku kugira intego ndetse no kubazwa n'undi inshingano niyo nzira yacu abanyarwanda yo gutuma n'undi tugira ubuzima bwiza politike ntizigera iba igikoresho cyo guheza n'undi ndetse no kubabazanya n'amagambo ya Perezida Paul Kagame n'undi yakomeje kugenda atanganya ariko kandi umukuru w'igihugu yavuze ko u Rwanda rutazajya rushotorana kuko ruzi icyo amahoro rundi avuze icyakora rwirwanaho mu gihe n'ubundi rwaba rushyizwe mu byago ati u Rwanda ruhora rushaka amahoro ku giti cyacu rero kuri buri umwe ndetse no kuri buri no mu karere muri rusange iyo hakenewe ibikorwa byo gufasha u Rwanda ntirwabura yavuze ko kandi hari abantu bari hanze batumva abanyarwanda aho bamwe n'ubundi muri abo ndetse ngo bashaka n'undi gusenya ibyagezweho bakangiza igihugu cy'u Rwanda ariko ibyo byose ntago bizigera bibakundira n'ubundi mu byukuri kuko igihugu twakigezemo kandi mu byukuri ni igihugu cyacu gifite umutekano umeze neza cyane muri rusange aba rero ibi bakomeza kugenda babitangaza bakoresheje inzira zitandukanye zirimo no gukoresha murandasi ubwo ni internet yongeye n'ubundi yongeyeho ko indangagaciro z'aba nyarwanda bafite nta numwe uzazi bakuraho n'amagambo ya Perezida Paul Kagame mutumwa rero yageneye urubyiruko by'umwihariko abavutse mu nyuma y'imyaka 30 ishize yababwiye ko u Rwanda rukeneye n'ubundi kurindwa ati iki gihugu ni cyanyo gikeneye kurindwa ndetse no kurwanirirwa kikarushaho n'undi gutera imbere kwibohora nyako gutangira n'ubundi iyo urusaku rw'imbunda rugabanutse cyangwa se rutagihari n'amagambo ya Perezida Paul Kagame. Ngaye nguko rero ibyo ni byavaye kuri uyu munsi. Perezida Paul Kagame yashimiye inshuti n'abashyitsi bifatanyije n'u Rwanda mu birori byo kwiziza umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 30. Ibyo ni bimwe mu byaranze uyu munsi muri kino gihugu cy'u Rwanda. Ni birori byari byitabiriwe n'abaturage barenga 45,000 buri wese yicaye mu ntebe hariya muri stade amahoro stade ivuguruye stade n'undi iri ku rwego mpuzamahanga ngayo ngo kureka tubashimire ibyo ni bimwe byiri hano mu Rwanda ngira ngo ngirageje kubinyuzamo amaso byose ndabibabwira uko byakomeje kugera byitwara mu bice bitandukanye.